Numéro 7, niki cyatumye wumva wakwitabira irushanwa rya Miss w'u Rwanda cyangwa Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka 2014. Koze mitwa Gasaro Grace. Icyatumye nza muri Miss Rwanda niko numva mbikunze kuva kera nabikundaga kandi ikindi shaka kugira ngo mfashe abagenzi bangi b'abajeune de filles kugira ngo
twiteze imbere kuko turashoboye kukumva tufite icyizere ibyo dushaka twabigeraho. Merci. Murakoze. Nitwa Basindi Ornella. Icyatumye nitabira amarushanwa ya Miss Rwanda ni ukugira ngo nkorere ubuvugizi igihugu cyanjye kandi nteze imbere abari n'abategarugori. Nitwa Isimbi Melissa, mfite imyaka 21. Icyatumye nza kwiyamamariza Miss Rwanda ni uko nifitiye icyizere kandi ndahise no kuba Miss Rwanda. Nzateza abakobwa bagenzi banjye imbere, nshishikarize n'urubyiruko rwose kwigirira icyizere muri bo. Murakoze. Nitwa Marlene Mutoni Wase, mfite imyaka 22. Ikintu cyatumye nitabira Nyampinga w'u Rwanda 2014, icya mbere ni uko nkunda igihugu cyanjye numva nshaka kuba umuvugizi wayo kandi mwiza. Ikindi cyatumye nitabira Nyampinga w'u Rwanda 2012 ni uko nifitiye icyizere kandi mu byo basaba kugira ngo Nyampinga bamutore ndabona mbyujuje nta cyambuza. Murakoze. Vous voulez vous exprimer en français? Ok, comment vous vous appelez? Agassal Ogras. Comment? Agassal Ogras. Agassal. Si demain vous étiez nommé ministre en charge de la jeunesse, quelles seraient vos priorités et pourquoi? Merci. Silence, s'il vous plaît. Pardon, pouvez un peu répéter un peu ce que... Agassaro, si demain vous étiez nommé ministre en charge de la jeunesse, quelles seraient vos priorités et pourquoi? Vous pouvez aussi choisir de parler en Kinyarwanda. Merci. Ushobora gusubiza mu Kinyarwanda niba kuko ndabona wagize ubwoba, wagize isoni. Pardon. À être sûr d'eux-mêmes et à aider des enfants à... Bonjour. Tu peux revenir après. Prends ton temps. D'accord? Bonne chance. Français. Numéro combien? Je réponds au nom de Basindi Ornella. J'ai choisi le numéro 5. Numéro 5? Oui, oui. Selon vous, quelle importance de l'égalité du genre au Rwanda? Merci. D'après moi, l'égalité des jeunes au Rwanda, c'est l'amélioration du développement. Bon, ça suffit si tu n'as rien à ajouter. Merci. Ok. Numéro 4, quel est votre nom? Pardon? Quel est votre nom? Isimbi Melissa. Melissa. En tant qu'une jeune fille rwandaise, dans quel domaine pensez-vous
que jeune fille rwandaise devrait être encouragée et pourquoi? Pardon? En tant qu'une jeune fille rwandaise, dans quel domaine pensez-vous que les jeunes filles rwandaises devraient être encouragées et pourquoi? Merci. Une fille rwandaise peut encourager et peut encourager les autres filles dans la même génération et peut aider et elle peut aussi développer leur pays en tout, en développement, en économie, en tout. Urasubiza mu cyongereza cyangwa mu gifaransa? Ndasubiza mu cyongereza. Numero kabiri. Why do you think a country like Rwanda is putting much emphasis in family planning? Thank you so much. My name is Marlene Mutoniwase. The reason why the Rwanda do like that is like, for example, many years ago, here in Rwanda, there was no gender family. But now, they try. But now, they try their best to do whatever to promote gender family, like based on gender-based violence, like that. Koze tujye kuvuga abakobwa batatu bari bujye muri fase ya nyuma ndagenda vuga nimero uruko mvuze nimero yawe uzu tambuke uze hano imbere kugira ngo tubabaze ikibazo buri umwe ikibazo kimwe cya nyuma abo batatu wa mbere ni nimero 22 Numéro 10. Numéro 10. La numéro 7. Why do you think Rwanda needs foreign investment? Pardon? Why do you think Rwanda needs foreign investment? Thank you so much. What I can say is because Rwanda is one of the most country that needs to develop. What's the importance of genocide memorial sites in this country? Thank you so much. The importance of genocide site is because us, like me, I was young when the genocide was. But when we go to visit, we learn our history. And when the tourists come, we take them. There so that they can learn our history and the effect. It's good enough. Thank you. En tant qu'adolescente, je ne sais pas si tu es une adolescente, que pensez-vous? Quel est le problème majeur qui affecte les jeunes et comment peut-il être résolu? Les problèmes majeurs qui affectent les jeunes et comment peut-il être résolu? Pardon? Ok. Let me give you a chance in Kinyarwanda. Ni kihe kibazo ubona cyugarije abangavu cyangwa se ingimbi? Ese icyo kibazo cyakemurwa gute? Murakoze. Ikibazo cyugarije abangavu n'ingimbi ahanini cyane ni ikibazo cy'ibiyobyabwenge.
n'ikibazo cy'ibishuko by'abashuka dadi bashuka mami uko twashirinda okay urakoze dushaka gushinga ama club abungabunga kubagira inama kubagaragariza ibibi by'ibiyobyabwenge ibibi by'abashuka dadi n'abashuka mami urakoze. Qui est votre président préféré dans le monde et pourquoi l'est-il? Merci. Mon président préféré, c'est l'excellence Paul Kagame. Pourquoi? Parce qu'il a fait quitter notre pays. Là où il est maintenant, c'est un exemple partout. Il fait pas pour sa propre intérêt, il fait pour le peuple, pour nos biens aussi. Wabivuga mu Kinyarwanda kugira ngo numve ko conception wayumvise. Ndavuze mon président Mundi, le président Paul Kagame, kubera ko aho yakuye u Rwanda n'ahantu bigeze vraiment ni hanini. Turahera ku gisonga cya kabiri ni nimero ya karindwi. Mumukomere amashyi menshi cyane, ni irushanwa ritari ryoroshye, sibyo? Nimero karindwi, uyu niwe waje guhabwa amahirwe ya kabiri, igisonga cya kabiri. Hanyuma igisonga cya mbere ni nimero 22. Nimero 22. Amashyi menshi cyane. Igisonga cya mbere cya Nyampinga. Nyampinga wo mu Majyaruguru ni nimero 10. Wow! Mumukomere amashyi menshi cyane Nyampinga. Winare Majyaruguru bibiri na cumi na kane ahagarariye Miss Rwanda wowe irushanwa ryari kugeza ubungubu nubwo nk'uko bimeze turaza gusaba Miss w'intara y'Amajyaruguru ucyuye igihe abatwambikire ama esharpe hanyuma anabadushyikirize indabo aze gusubira mu byicaro bye bagafotoza cyangwa se abafotografe na buriya barayafata neza cyane. Umuseke plaisir photographe ndabona David ndabona izuba rirashe ndabona New Times hano ndabona Kigali Today ndabona inyarwanda.com ndikubona KFM. Nyampinga w'intara y'Amajyaruguru 2014 nimero 10. Reka dukomeze dushimire abaterankunga, dushimire cyane Mixing, dushimire Cogebanque, dushimire RBA, dushimire WDA, dushimire cyane La Paris Hotel. Reka dusabe kandi protocole igira imbere azane certifika, dusabe executive w'intara y'Amajyaruguru adufashe mu byubahiro bye yigira imbere abaduhere izi certifika cyangwa se icyerekana ko bitabiriye iri rushanwa. Dukomeze gushimira Simba Supermarket, TV 10, Radio 10, Dolce Vita, Ian Boutique, Alvin Ray Lifestyle. Dushimira 88.3 City Radio, Inyarwanda.com, Radio Flash, Touch Media, Konka, IGA.com,
umuseche.com. I should have never, never let you go out of my life. Only darkness knows a lie. Reka dusabe executive adufashe gutanga izi certificat guhera ku gisonga cya kabiri, igisonga cya mbere ndetse na miss bagafotozi hafi aho ngaho, amafoto muyafate neza cyane. Wow, ni byiza cyane, dukomeze gushimira abaterankunga Radio Isango Star, Radio One. Dushimire Rwanda Inspiration Backup, East African Promoters, The Incredible Records. Abayobozi bacu bose batanze ibihembo n'abandi bicaye ku murongo w'imbere ndetse na jury bagiye bigira imbere, hanyuma abafotografe babafotora ifoto y'urwibutso kuri uyu munsi. Mu gihe turi kugana ku musozo ari nako dukora ikiganiro tubaza Nyampinga uko iri rushanwa yumva yaryakiriye. Abayobozi mu byubahiro byanyu mwatwemerera mukigira imbere hagafatwa ifoto. Félicitations. Merci. What do you say? Good scene. What do you say? Murakoze. Icyo mbona gishobora kuba cyatumye mba miss ni icyizere nifitiye n'uburyo nagaragaye imbere yanyu. Murakoze. Aba bakobwa bakuri haruguru bose muzajyana muri camp cyangwa se ahantu hamwe muzahura muhanga n'abandi bakobwa, bivuze yuko bashobora kukwigaranzura muri iryo rushanwa muri Miss Rwanda. Kandi urabizi ko mwese muhatanira kuba Miss Rwanda. U Rwanda ni igihugu kigizwe na miliyoni nyinshi z'abaturage. Ni iki wumva ufite kiguhesha imbaraga zo gutsinda ugahagararira u Rwanda? Murakoze. Icyo nzongeraho mu byo nakoze ubu ngubu, nzagerageza gukomeza kwigirira icyizere, ugaragara neza imbere y'abantu. Murakoze. Ikibazo cya nyuma, umuco nyarwanda usobanuye iki kuri wowe? Murakoze. Umuco nyarwanda cya mbere ndawukunda, ikintu isobanuye kuri njyewe n'ikindi cyane kuko umuco nyarwanda utugejeje hanini cyane, igihugu cyacu cyateye imbere kubera umuco wacu. Murakoze. Reka tumuhe amashyi menshi cyane, menshi ndetse n'aba igisonga cya mbere ndetse n'icya kabiri rwose muri catwalk niko babyita cyangwa se muri ya ngendo yabo y'abanyampinga. Abafotografe mufata amafoto atatu ya nyuma, hanyuma basubire mu byicaro byabo tunagana ku musozo w'iki gikorwa. Icyo nabona ikibitera nuko abenshi baritinya cyane. Baritinya cyane abakobwa mu majyaruguru, ntabwo bigirira icyizere muri bo. Yego. Nshobora kuba nanjye natekereza ko bashobora kuba bafite kwitinya ubwabo, ntibabe ba participa muri icyo gikorwa, ariko abashobora kuba bagaragara n'abandi wabonye yuko bari bahari benshi, ndakeka yuko ari ukwitinya, bakumva yuko batajya guprezenta bagenzi babo ku rwego rw'igihugu, ku rwego rw'intara n'ahandi hose bishoboka ko baba bagera, bafite ikintu cyo kuba mbona ko bafite ubwoba muri bo.